Yesu nashimye mwene data nshuti y'umusaraba ndagira ngo nongere nkwibutse ko turi mu isi irimo ibintu bidasanzwe harimo imbaraga z'umwijima zikorera mu batumvira Pawulo yandika itorero rya Efeso yarababwiye ngo ntabwo dukirana n'abafite umubiri n'inyama n'amaraso dukirana n'imyuka mibi ngo yahantu ho mu ijuru ngo n'abatware n'abafite ubushobozi ngo bw'isi y'umwijima ariko aravuga ngo dukirana kandi n'imyuka ikorera mu batumvira buriya abantu batumvira Imana bagira imyuka buriya bari abantu mubana batumvira Imana bagira imyuka ibagenga aravuga rero ngo mutware intwaro zose z'Imana kugira mubashe guhagarara ku munsi mubi mudatsizwe n'uburiganya bwa Satani ariko ikintu kizashobora kizadushoboza guhangana n'icyo gihe kibi nuko dukwiye kumenya ko Imana duhaye imbaraga z'indega kamere iduha n'impano zo gukoresha buryo impano n'ibikoresha Imana ikoresha byo kwikorana Satani usomye muri 12 umurongo urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto 12 umurongo waho wa 7 kugeza kuri 11 rwa mbere rw'Abakorinto 17 urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto 12:7 kugeza 11 ni wo usanga ko Imana yahaye abizera impano z'umwuka wera izi mpano rero zahawe abantu bose kandi zikagaragara kandi umwuka wera agatanga uko ashaka muri izi mpano rero ahangaha havugamo impano 9 eshatu muri zo ni impano zerekana ko Imana iyo Imana ishaka kwagura ibikorwa remezo kwagura ikorwa remezo ni ukuvuga imihanda ibibuga by'indege amashanyarazi ibiti ni byose bituma igihugu gitera imbere nibyo bita ibikorwa remezo ni Imana yarigize impano zagura ubwami bw'Imana mu isi ni impano yo gukora ibitangaza impano yo gukiza indwara ni impano yo kwirukana abadayimoni impano yo gukiza indwara impano yo kwizera burya bari impano yo kwizera impano yo kwizera impano yo gukiza indwara impano yo gukora ibitangaza izo mpano y'umuntu azifite Imana imukoresha ibintu byo kwagura ubwami bw'Imana buriya ubwami bw'Imana bwagiye bumenyekana bukaguka ari ibintu Imana ikoreye aho hantu uyu munsi rero Satani nakwiye kwiyoberanya hagati muri twe ngo tucije kitureke ngo twagire uko Imana iri gukora kuba abantu barateye imbere mu buvuzi no mu buganga ntabwo byakuyeho ko hari indwara abaganga batavura zikeneye ko dusenga zigakira izindi mpano eshatu zikorera hamwe impano y'ubwenge impano yo kumenya no kurobanura imyuka izo mpano zerekana ko Imana igira ubutasi ikamenya ibintu bitaraba nk'uko uteye ndetse na ry'impano impano zerekana ko Imana ivuga impano yo guhanura kuvuga mu ndimi nyinshi no kuzisobanura izo ni impano zerekana ko Imana ivuga uyu mwanya rero ashaka kwibutsa ko umwuka wera atanga impano zitandukanye mperutse kubona umuntu ashima Imana mu bintu rwose ntatekerezaga ubu butumwa tuvuga tutazi n'ugiye kubwumva burakiza hari umuntu wafashe audio nk'iyi arangije yararwaje umwana amurambika ku telefone iri kuvuga nk'uku nguku uri buyumve nawe arangije kwishyira telefone ku mwana we aravuga ati mana iyi telefone iri kuvuga uyu muntu uri kuvugiramo nase nkaho ari gusengera umwana wanjye murabona ko turi kumwe namwe ariko hari hagati yanyu hari intera nini yafashe telefone rero akoreshejwe nk'iri ngiri muri kumva arangije yarambika ku mwana urwaye umwana wa muzima ubwo ni ukwizera kwe uyu mwanya arashaka kubwira ko ntabyo gusubira hasi tugiye kuzamura igipimo cyo kwizera kubera yuko izi mpano z'Imana zo kwagura ubwami bw'Imana ni impano zikeneye kino gihe Satani yoberanya ukabwira abantu ko Imana itagikora Imana iri mu kazi Imana irakora nkubwira rero ko impano z'Imana ni ngombwa kuko ni impano zifite akazi ni impano zituma ubwami bw'Imana bwamamara kandi Satani tukamwirukana tukamusengera reba rero nkubwire ngo hari ibyo bita miracles miracle kaba nicyo bita wonders ibimenyetso noneho rero burya abantu bose bagira ibimenyetso biri kavuga ngo dore ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi bazirukana abadayimoni bakanagira inzoka n'akizabatwara bazashyira ibiganza bakagwari bakire n'abagikisha nacyo kizabatwara ibyo byose rero ni ibintu byacu
twemereye kwirukana abademoni bakagenda, twemereye ko ziganza ku barwayi bagakira, kandi nawe niba urwaye turi kumwe muri uyu mwanya ukiri ucyumva ubu butumwa bwiza ubwami bw'Imana butubwira imbaraga z'Umwuka Wera, uhita ukira ube muzima rwose, wature kubaye muzima, indwara ibimenye igende, umubiri wawe uhinduke urusengero rw'Umwuka Wera. Imana igumisha mu izina rya Yesu neza. Amen.